Bantu banjye muraho neza, twongeye kubasuhuza kandi tunabaha ikaze hano kuri application assistant. Uyu munsi birashoboka ko ushobora kwigira kuri scholarship nziza hano mu Rwanda, no mu gihe wasoje kwiga ntuzigere wishyura iyo scholarship wahawe. Ndabizi mwese muratunguwe, ariko muri rusange tugiye kubasobanurira iyi scholarship, tubabwire ibyo usabwa kugira ngo ube waka-applyinga, ibyo ugomba kuba wujuje, tubabwire n'amasomo cyangwa se faculty zizaba zitangwamo scholarship. Muri rusange rero, nimba ari bwo bwa mbere ugeze kuri no channel, banza ukande subscribe kugira ngo tujye dukomeza kubana. Uramutse utaba muri groupe zacu za WhatsApp zinyuraho amakuru nk'aya ngaya, ushobora kutwandikira kuri iyo nimero tukagufasha muri rusange. Tudatinze rero, iyi scholarship iri gutangwa na kaminuza ya East African University Rwanda iherereye mu karere ka Gasabo, i Remera mu mujyi wa Kigali, ikaba ifite n'irindi shami mu karere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba. Iyi scholarship rero iri gutangwa mu byiciro bitatu. Hari abazahabwa scholarship ijana, hari abazahabwa scholarship ya 50%, hari n'abazahabwa scholarship ya 30%. Uhabwa scholarship ijana ni umuntu watsinze ikizami cya English test bahabwa akagira amanota 80 kuzamura. Uhabwa scholarship ya 50% ni umuntu wagize amanota 65, naho uhabwa scholarship ya 30% ni umuntu wagize amanota 50%. Rusange rero, abemerewe ko bakora application ahangaha ni umuntu wasoje segonderi akaba yaragize amanota 50% mu kizami gitangwa na leta cyangwa se ikizami gitangwa na NESA. Ni ukuvuga ngo ni umuntu wasoje muri 2024 cyangwa muri 2025 wese ufite diploma, naho uwasoje mbere yaho agomba kuba afite 2 principal pass. Reka turebere hamwe amasomo azaba atangwamo scholarship hano muri East African University Rwanda. Isomo rya mbere ni Bachelor's Degree in Film Making and Film Production. Irya kabiri ni Bachelor's of Leisure, Tourism and Hotel Management. Gatatu ni Bachelor of Mass Communication. Kane ni Bachelor's in Business Administration. Gatanu ni Bachelor's of Education in History and Geography. Gatandatu ni Bachelor's of Education in Mathematics and Computer Science. Karindwi ni Bachelor's of Education in Mathematics and Physics. Umunani ni Bachelor's of Industrial Arts and Design. Icyenda ni Bachelor's of Leisure, Tourism and Hotel Management. Izi ni zimwe nizo faculty zizaba zitangwamo scholarship hano muri East African University Rwanda. Mu gukora application rero, muri buze gukenera document ebyiri, harimo result slip cyangwa diploma ndetse n'irangamuntu yawe cyangwa national ID. Muri rusange rero, abantu mwese mudukurikira kuri no murongo mugari wa YouTube channel, mwibuke gukanda subscribe kandi turabashimiye cyane. Ikindi, muramutse murebye ino video ikarangira mutaba muri groupe zacu za WhatsApp, nabwo mwaba muri kuguhomba kubera yuko nyuramo amatangazo ya buri munsi, yaba ya scholarship, yaba y'akazi n'ibindi bigiye bitandukanye. Rero muramutse mutwandikiye kuri izo nimero ubona kuri screen, twafasha gukora application iyi ngiyi n'izindi zizaza mwakenera. Ikindi, tukabashyira no muri izo groupe zacu za WhatsApp mukajya mubonera amakuru ku gihe. Rero mukomeze kugira ibihe byiza. Ciao ciao.